Mu kinyejana cya 20, ubuzima bw'abatuye isi bwashyizwe mu kaga n'intambara ya mbere n'iya kabiri y'isi yose. Mu Rwanda ho by'umwihariko, abasaga miliyoni bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Guharanira amahoro mu kinyejana cya 21 niyo ntego y'ingenzi y'urubyiruko rwibumbiye muri Association des Jeunes de Saint Charles Lwanga, AJSL mu magambo ahinnye, ifite icyicaro mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge. Uru rubyiruko ndetse n'abarutoza indangagaciro ziganisha ku iterambere ryuzuye bahuriza ku kuba umuco w'amahoro uzarinda u Rwanda gusubira inyuma. Iyi gahunda ndahamya yuko mu kinyejana cya 21 ntabwo dushobora kuzaba dufite amateka mabi nk'ayo twaciyemo kera. Iyo turi kumwe turavuga ngo twanze kuba ikiraro. Amateka mabi yaranze igihugu cy'u Rwanda mu kinyejana cya 20 yakwambukiraho aza mu kinyejana cya 21. Mwabonye insanganyamatsiko yabo iravuga ngo twanze kuba ikiraro cy'urwango, inzika, umujinya n'ibitekerezo byo kwikunda byashenye ikinyejana cya 20 twavuyemo. Ibyo rero bikatwizeza ko urubyiruko rufashe uwo mugambi rwose, ibyo twabayemo byarangira, tugakomeza noneho ubuzima bushya buzatuma amajyambere tumaze kugeraho aramba, nta bwoba dufite bw'uko hari uwasubira inyuma akabisenya. Ntabwo twasibanganya ibyabaye noneho, ahubwo tukabigisha ko igihe kizaza bazajya bigira ku mateka y'ibyahise, bakubaka igihe kizaza cyiza kitarimo urwangano. Padiri Theogene Yakaremye washinze uyu muryango wigisha urubyiruko umuco w'amahoro n'iterambere ryuzuye, cyakora asanga ababyeyi n'abarezi muri rusange hari ibyo bakwiye kwitaho kugira ngo intego yo kubaka igihugu cyiza izagerweho. Ubwo butumwa rero ndashaka kubuha Abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda, abari hanze yacyo, ngo buri wese ibyo akora atekereze icyo arimo gukorera u Rwanda. Niba arimo kururerera abana bazavamo abaturage bazabana, cyangwa niba arimo kurwororera inyamaswa zizaryana. Niba urera umuntu ku buryo yavamo uwica undi, ntabwo urimo kumureramo umuntu, urimo kumwororamo inyamaswa irya abantu. Niba urimo kurera umuntu mu buryo yabana n'undi, n'ikibazo cyavuka bakagikemura ntawe uhutajwe, urimo kurera umuntu uzabana n'abandi. Kuri ubu urubyiruko rusaga 250 nirwo ruri muri iyi gahunda irufasha kugira uruhare mu iterambere ryuzuye kandi rirambye. Intego ikaba ari uko mu mwaka w'2020 rwaba rugeze ku 1000, naho mu mwaka w'2050 rukagera nibura ku 30,000, bityo iterambere u Rwanda rugeraho rigakomeza gusigasirwa. Jean Damascene Manishimwe, i Kigali.